wabyakiriye ute barafinda kuba utarasohotse muri liste ya yagateganya ntabwo ari ukuvuga ngo nabyakiriye ne ahubwo nahise nsesekara muri komisiyo y'amatora y'igihugu komisiyo y'igihugu y'amatora neke njya kubaza impamvu nyamukuru bansobanurira ko inspiration cyangwa se ukagira ahantu kumora kushaka kuba umuprezida gushaka kuba kwiyamamaza kuyobora urafinda aho hari ahantu wigeze uyobora narimwe abaruda ijambo ruda ishatse kuvuga iki Ruda ni ishyaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi nziza kandi yihuse tugendera kuri cya kimenyetso nakubwiye cy'ikiganza cy'amahoro nk'abanyapolitiki beza b'amahoro ni Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers for 200 Good Men Causes mu gasobanuro nako nakoze mu nganzo ndagasobanura ndakanoza nkaryohereza abanyamatwi n'abanyabwonko n'abanyamitima myiza none politiki igahita batogotera mu rutirigongo no mu bworo bw'ikirenge politike yatingatinga y'igifute n'ishyaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi nziza kandi yihuse ku mpamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda n'ibihumbi 200 kuri Afrika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi ubwo Ruda ndayisobanuye mu mbumbe niyo mpamvu bose bayikunze ku isi yose Yego. Hanyuma uruvuze ngo ingingo 200. Impamvu nziza nyinshi 200. Watubwiramo impamvu 10. Bwana Barafinda wakomeje kuvuga ko hari modoka zigendera ku minara niwe ari ku mashanyarazi. Mapironi, zake bokaz. Yego. Yego. Wakomeje kuvuga ko izo modoka zihari wazitumije. Ese igihe wawe wemereye kwamamazwa igihe waba wangiye kwamamazwa kandidatire yawe iteshwa gacira. Niwiyamamaze izo modoka kuko wazitumije zizakomeza zize cyangwa ahubwo uzahita zisubiza inyuma zizagiye zongera kwiyamamariza yego barafinda wavuze ko ufite n'izindi ngingo 200 ndetse n'ibindi 220 ku isi yose izo ngingo zirahari ryanditse kandi ry'umwami ntiriba ryanditse kuko irye riba mu kanwa yego kandi ryanje rigomba kuba ryanditse urumva icyo si cyanjye ahubwo wabaza ikindi kibazo wa munyamakuru mwiza we yego yego barafinda imirimo waba warakoze mu gihe cyashize n'ubwo ugikora igwi kizere cyuko ushobora kuba wayobora igihugu bikagenda neza ni iyihe ayo reka ngushime cyane no dukwiye cyane ku Isano Media Entertainment nkubwira niba urakoze ukoze subscribe nawe utarakora subscribe reka ngutse gukora subscribe ubundi tujye tubana umunsi ku wundi nkuko bisanzwe ngenda cyarihirwa da promoter Nongeye gusuzuma abantu badukurikiye bari hirya no hino mu gihugu bari iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo n'amajyaruguru ndetse n'abari mu mujyi wa Kigali. Nongeye gusuzuma abari mu ntara ya gatandatu ariyo twita diaspora mbabwani mukomere kandi mugubwe neza mwamfuramwe. Imbere ya kamera twongeye kwakira umuntu udasanzwe. Nimvuga ngo umuntu udasanzwe bamwe mwatangiye kumenya no gataravuga. Yitwa Sone ngombwa ko reka tumuhe ikaze yivuge kuko afite giye muvuze nshobora kutamuvuga neza nkuko nk'icyubahiro cye nkuko nyine bikwiriye reka mbahaye umwanya ni mutangiye mwibwira abantu dukurikiye twakiriye umwanya muduhaye ukubiyemo ikaze kandi nanjye mbonereho umwanya mbere yuko mbasuhuza mbahe ikaze mwese abanyamakuru mpuzamahanga ku isi mudukurikiye kuko n'aba mbere bamanuka kuri tere bakakira amakuru ya rubanda atari hivumba atari ho umukongogo none twakira abanyarwanda bari imbere mu gihugu mu ntara zose n'uturere twose n'imirenge 416 yose igize Repubulika y'u Rwanda n'abaturiye mu karere k'ibiyaga bigari no muri Leta Zunze Ubumwe za Afrika kabiri the USA to the United States of Africa to no ku rwego rw'isi banyarwanda banyarwandakazi namwe tubahaye ikaze none katubonereho umwanya abanyamakuru bose tubongeye ikaze murakoze cyane namwe murakoze kuba mubyakiriye neza cyane turabyakiriye yaratara yivuga ariko natwibwire nyatubwire namazina ngira ngo mwatangiye kumenya ariko biraza kuba byiza nabwirana namazina
birumvikana urutse abana icyo nari ntegerezaho nizere ko bateye comment batangiye kuvuga ni kanaka ni perezida nya perezida umusaza ukuri yahasesekaye no rero nkuko bisanzwe ni umusaza w'umunyapolitike mwiza w'amahoro barafinda Sekikubo Fred umanika ikiganza cy'amahoro mu kirere nk'umunyapolitike ufite ikimenyetso cyiza kitanga icyizere muri rubanda nk'abandi umuruda mukuru perezida nya perezida umusaza w'agatangaza w'akataraboneka bityo rero iyo tuvuga politike ni ugutekereza cyane byimbitse biganisha mu kuvumbura ibisubizo by'ibibazo byugarije ikiremwa muntu haba mu Rwanda haba muri East African Community haba muri Afrika haba no ku rwego rw'isi bityo rero nk'abandi umusaza w'ukuri papa demokarasi nziza kandi yihuse umuruda mukuru fondateri waruda perezida nya perezida nk'abandi umunyamategeko waruda noneho ewan abantu bakavuga umusaza arahasesekaye mwese tubahaye ikazi ikiganiro cy'uburyohe kiri hano yego barafinda urakoze cyane kuduha ikaze kandi urakoze kwibwira abantu badukurikiye ikibazo cyane mfite kano kanya ni iki wakibaza nta kibazo barafinda waheruka kwiyamamaza gutanga kandidatire yawe mu mwaka wa 2017 yego urwo ni urutse abana rwaramenyekanye ntiyakiriwe ni kubera impamvu za politike zabayemo none n'uyu mwaka wa 2024 wongeye gutanga kandidatire wongeye kurikoroza mu bitangazamakuru nabwo kandidatire yawe ntiyakirwa nararikoroje koko ariko hasohotse abasohotse n'iby'agateganyo ariko nari narakiriwe muri komisiyo y'igihugu y'amatora noneho gusa aho ntarasohoka ni kuri lisite y'agateganyo ariko tutegereze kuri lisiti ya burundu kuko icyo kibazo nacyo ni cya politike kiganirwaho n'abayobozi bose wabyakiriye ute barafinda kuba utarasohotse muri lisiti y'agateganyo ntabwo ari ukuvuga ngo nabyakiriye ne ahubwo nahise nsesekara muri komisiyo y'amatora y'igihugu komisiyo y'igihugu y'amatora neke njya kubaza impamvu nyamukuru bansobanurira ko n'abagaragaye ku rutonde bishobora gucya bamwe muri bo bataruriho kimwe nka bamwe batarugaragayeho bahita bibonaho kimwe nk'uko bose bwacya bose baruriho bamanuka ikibuga kigafunguka cya politike twese tukiyamamaza abaturage bakaribo badusifura nanjye nagiye ariyo ntego yo kubwira komisiyo y'igihugu y'amatora twese batureke tumanuke ikibuga kigari cya politike nimba gihari mu Rwanda anyuma twese tugaragaza ibitekerezo byacu rubanda ruzaba arirwo rudusifura ruvuga uyu ni ukwiriye kuyobora u Rwanda bityo rero katumuhundagaze hamazwi arutsindire natsindire igihugu akiyobora ubwo rero rubanda rurantegereza kuyampundagazaho yego barafinda buri muntu agenda agira inspiration cyangwa se ukagira ahantu kumora kushaka kuba umuprezida ushaka kuba kwiyamamaza kuyobora barafinda haba hari ahantu wigeze uyobora na rimwe birumvikana ku gice cy'ikinyejana n'umusago nagiye ubwanjye niyobora nta kintu cyangonze kuko benshi urabizi ko bahuye n'impanuka zabahitanye icyo ubwacyo ni igitego kuri njye ikindi nayoboye abantu benshi uhereye ku miryango nakomotsemo nabaga ndi umuyobozi n'abandeze nabo nabaga ndi umuyobozi na nubaho nshakiye tukabyara hungu nakobwa first lady n'umuruda mukuru tufite imiryango dukomoka impande zose turi abakuru b'imiryango none n'abana twabyaye nabo nitwe twabayoboye tuyoboye ruda kubw'umwihariko imbere mu gihugu mu Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari na Afurika no ku rwego rw'isi niyo mpamvu nitwa perezida nya perezida umuruda mukuru kizigenza umunyapolitiki mwiza w'amahoro papa demokarasi nziza kandi yihuse urumva se ntakomanga ninzira muri perezidansi na mu rugwiro ntakwiriye kuruyobora neza u Rwanda ubwo u Rwanda muri make rwurabona ni nko kunywa amazi mfite inyota mu butayu urafinda karame kabiri nanone abaruda ijambo ruda ishatse kuvuga iki
Eruda ni ishyaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi nziza kandi yihuse tugendera kuri cya kimenyetso nakubwiye cy'ikiganza cy'amahoro nk'abanyapolitike beza b'amahoro ni Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers for 200 Good Men Causes mugasobanuye nako nakoze mu nganzo ndagasobanura ndakanoza nkaryohereza abanyamatwi n'abanyabwonko n'abanyamitima myiza none politiki gahita batogotera mu rutirigongo no mu bworo bw'ikirenge politiki yatingatinga yigifute n'ishyaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi nziza kandi yihuse ku mpamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda n'ibihumbi 200 kuri Afrika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi ubwo Ruda ndayisobanuye mu mbumbe niyo mpamvu bose bayikunze ku isi yose Yego. Hanyuma uruvuze ngo ingingo 200. Impamvu nziza nyinshi 200. Watubwiramo impamvu 10. Birumvikana iya mbere no gusubiza abaturage ubutaka bwabo bukava mu maboko ya leta abaturage nibo babifitiye igipapuro cy'umutungo ni nacyo kimenyetso bagaragaza mu rukiko habaye urubanza leta ntabwo ari ubwayo kuko ntibifitiye ni igipapuro cy'umutungo cy'ikimenyetso yagaragaza mu rukiko kubw'iyo mpamvu rero leta nkashaka ko nizagikenera ubutaka izajya yumvikana n'umuturage nyira abwo nkuko umuturage yumvikana n'undi muturage bakagura iyo ni ingingo muhimu ya mbere abaturage bashaka ko mbasubiza ubutaka bukaba ubwabo bukabava mu maboko ya leta yabefuperi nkota nicyo mbashaka kuvuga kuko yasanze nubundi ijya gutegeka yasanze ubutaka buri mu maboko ya leta y'abaturage ari gakondo yabo kuva kera none gakondo yubahwe none ya kabiri ni ugushingira bene igihugu kuri konti ya leta tugatsa umuco wo kugumirwa abamarana imyaka 10 tukabahimamya zo ku rwego rwa kaminuza mu kurwubaka neza cyane bakongera indi 20-30 kuzamuka tukajya tubongera izindi mpamyabumenyi yo ku rwego rwa kaminuza ikirenga mu kurwubaka cyane kandi zose bakajya bazihemberwa bityo rero ibyo bizatuma dutse umuco wo kugumirwa kandi abantu bajye bishimira ingo none bishimira n'izo mpamyabumenyi tuzaba tubaha mu buyobozi bwanjye none bazihemberwa bityo rero n'abakiri bato bazajya bazishinga bagamije kubaka ingo zihamye hamwe rizaba ari irage ryiza mbazani iya gatatu bityo rero ni ugukuraho kubakene bose badafite igishoro cya miliyoni eshatu none bakajya bakora bakwakwanya mu gihugu hose tubaha amakarita ni nomero zibaranga z'akazi bakora noneho hirya no hino nkore decentralization imbegereza serivisi n'imiyoborere myiza none bajye bakora bageze igishoro cya miliyoni eshatu babona gufata tini namba batangira bitwa basoreshwa bato bityo rero abantu bose nibahangara bagahanga imirimo bikagenda gutyo nibatangira gusora GDP igihugu iziyongera cyane beneri yuzure tujye tuguriza n'amahanga twungukira inyungu ikomeye cyane ingingo ya kane rero niyo dutahi ni ukuvuga abanyamakuru n'abarimu mu mashuri yose kuva mwabanza kugera mu za kaminuza abanyamakuru n'abasirikare bigisha abandi n'abapolisi bigisha abandi abigisha imyuga apfa kuba ari umunyamakuru wigisha rubanda ubwo ari umwarimu wigisha rubanda urumva abanyamakuru babarirwa mu itsinda ry'abarimu none abo nibo bazahembwa ya mbere abasirikare bahembwa ya kabiri abaganga bahembwa ya gatatu n'abandi bakozi ba leta ngende mbakurikizaho mbakurikiranya neza urumva iyo ni intego ya kane ya gatanu rero ya gatangaza akatarabonekaho nzubaka ingomero 100 z'amashanyarazi mu Rwanda dukwirakwize amashanyarazi mu baturage bose abakene badakoresha amayinite atandatu nibakagiye basoreshwa nibakagiye bayishyura no kugira ngo bacani wabo tubacanire mu ngo zabo abana babo bashobore kurara biga bazinduke baniga kubera amatara perezida nya perezida yabagezezeho abacanira none iyo ni ingingo nziza cyane amazi none ingingo ya gatandatu ni ukuvuga amazi abatakoresha ingunguru ntabwo bazajya bishyurwa ibintu bishyura amazi nayo kugira ngo bagire isuku amazi asakara agere mu ngo zose mu bakire n'abakene noneho
abadakoresha ingunguru y'amazi bose baje bareka kuyagura baje deti zajya yabishurira nka mitweli muri make kumazi bagire amagara meza n'isuku bakarabe vuba mese boze ibyombo bakore isuku mu ngo zabo niyo ni yakarindwi yagatangaza yakatarabonekaho ni ukuvuga akana kazajya kavuka kwa muganga tukandika ku rwego rwa kwa muganga kavukiye kwa muganga muri uwo mudugudu none umubyeyi amufungurira konte uwo mwana none amushiriraho nk'igihumbi cya bibiri cya bitanu bitewe n'uko yifite none leta nayo imushiriraho kuri konte y'umwana none tera n'abashoramari b'imbere mu gihugu bashiraho kuri konte y'umwana ayo bashiraho yose none n'abashoramari mpuzamahanga bamushiriraho amafaranga murabizi igisate cy'umuryango w'abibumbi kishinzwe ubuzima who World Health Organization n'ibindi bisate bya human rights abo bose nzajya negosia ku isi bajye bashiriraho abana b'u Rwanda bavutse kuri konte zabo none nageze imyaka 16 yo gufatiranga muntu 18 abone gutangira kwigenga kuri iyo konti none watangire kuvamo umushoramari muto na watangira hangara akora mu gihe cy'ibiruhuko mu gihe yavuye ku mashuri none watangira yimenyereza imirimo none arangiza kwiga atangira kwagura business agira n'ubunararibonye none igishoro ngicyo kirabonetse mu bakiri bato ntibazongera gushoma ntibazongera kubura ibishoro niyo ingingo yindi ikomeye cyane yakangahe ya 8 ibirumvikana no kufata u Rwanda tukarugira umurwa mukuru wa Afrika imipaka tukayikuramo kuko tuyifata nk'amapingo ku maguru y'abanyafrika ituma batagenderanirana kandi iyo mipaka niyo karahura ntambara ku isi bategetsi b'abanyafrika bitwaza bakajya kugura ibisasu n'amasasu n'ibibunda bikomeye cyane guteza intambara muri Afrika zihitana abanyafrika bacu bitwaza iyo mipaka ngo nabanzi babo ibihugu bahana n'abyimbibi iyo mipaka ni inkuramo ibihugu byose 55 nzambikize zinambara n'abanyafrika none umunyafrika ajya tura hashaka u Rwanda ruba umurwa mukuru wa Afrika none umunyarwanda kubwo umwihariko tura hashaka amanegenga abantu urumva Afrika tutagiye kuyifata nta n'urusoro ruvuze icyo ni bityo bita international diplomacy diplomacy mpuzamahanga mpuzamakungu urumva njye nk'umunyapolitike mwiza w'amahoro nzanegosia ibihugu byose mbikonvenke mfite convince singitanga ururimi rukonvenka abantu mu ndimi zose mvuga nzajya mbegera mvuge gahoro banyumviriza cyane kandi Imana yantondobetseho umugisha uwo mbwiye nkagira icyo musaba nkagira igitekerezo mugezaho ahita cyemerera muri inani mu vitesi yo hejuru urumvi ingingo ya kangahe tugeze ya 9 ya 9 rero ni ukuvuga tushaka aba ibintu byo kuri yisi byose tugende tubitunganya abasaza n'abakecuru bakuze muri make nibo bazabashinzwe gushingira abenegihugu kuri konte ya leta abasukuze tubaha amazu yo kubamo none abana n'abuzukuru babo aba basaza n'abakecuru baba batakiri kuri iyi si kubera twabubakiye amazu noneho ayo mazu bakazajya bayasigira abana babo cyangwa abuzukuru babo rikazabirage ryabo nabo bagakomerezaho iyo ni imibereho myiza y'abakuze ibityo rero nuba ku muryango uhamye hamwe none urubyiruko abadafite igishoro cya miliyoni 6 tuzajya twubaka amagorofa maremare akikiza imihanda yose ya kaburimbo twubaka igorofa ndende turuka ku gisanga cy'Imasaka ni urugero hani Kanombe kigenda mpaka Kamonyi cyambutse na Nyabarongo ibyo byose nzabereka mfite abatekinisiye bazi kubaka ubwo buryo imihanda yo izabikomeza ibamo nta muntu uzayikoraho none amasambu yose abaturage agunzwe noneho yose tuzamura amagorofa kuva kuzimu hasi kugeza hejuru iziringaniye n'ubutaka bw'umuturage iyo miryango ivamo bitewe n'ubuso buri ku gipapuro cya cy'umutungo ibi y'umuturage apana kumwimura kuri gakondo yayihameho none iziri muri cave n'izigeretse hejuru zibe iza leta nabo bafatanya bikorwa bashoramari bityo rero urumva rero nzanye gusigasira abanyagakondo apana kongera kubimura nk'izi
politike zihari akakanye babimuye Kanombe mukanye mugiye Rwamagana naho abashoramari ngo baraze nabo barabimuye mu isanzu Nyagatare naho abashoramari baraze barabimuye mu isanzu Bugande musoje mu buraga gakondo nyarwanda yanyu ubwo kavukire gakondo y'umwimere murayitakaza mutyo mukaze sanga Bugande Kenya Tanzania mwangara icyo kintu ndaze nyihagarike muri vitensi yo hejuru yarumve iyanyu matushimangira ndakeke ya 10 mu bizo wansabye yego ubwo ni ukuvuga ikoranabuhanga ubumenyi n'ubushakashatsi ni ikintu cyanjye ndaje abanyeshuri bose mbigisha inshinga 2020 none bazitondagure mu bihe 14 byibanze none abisumbuyeho bazitondagure nzibatondagure mu bihe 28 bityo rero bajye bashobora kuvuga neza no kwandika neza ubwo urumva tuzagira abantu babahanga bazi gusoma no kwandika bihagije bajye basemura bandika neza badategwa basemura neza badategwa none imbere mu gihugu no kubega mpuzamahanga nzababonera imirimo kubera bazi gusoma neza kwandika neza gusemura neza hirya niho hino hakenewe abasemuzi ku isi urumva abanyarwanda ndazo mbatunganyiriza gahunda abanya East African z'abanyafrika ku bwo mwihariko urumva nteze imbere itangazamakuru ku rwego rw'isi none isi itwigira umudugudu neza wane izi ntambara zose tuzigorofanya abanyafrika tuzirangize none isi tungane neza u Rwanda niturugira umurwa mukuru wa Afrika Afrika ikaba umurwa mukuru w'isi urumva tuzagira amahoro kandi niyo ntego y'umuryango wabibumbye neza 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 none abafite ubumuga bose tuzajya bazajya biga abafite ubumuga n'abakene bazajya biga amashuri abanza na isumbuye kubuntu na makuru na za kaminuza bige baminuze bizamure noneho bazamure n'imiryango bakomokamo nayo itera imbere bityo rero n'ubwo buryo tuzahasha mu bukene n'ubushomeri mu miryango y'abanyarwanda n'abanya East Africa n'abanyafrika no ku isi yose bizagende gutyo yego barafinda uvuze kufite n'izindi ngingo 2000 ndetse n'ibindi 2020 ku isi yose izo ngingo zirahari birumvikana impamvu nziza nyinshi 2000 ku rwego rwa Afrika no ku rwego rw'isi impamvu nziza nyinshi 2020 ibyo tuzabirambura mu minsi iri imbere reka babanze komisiyo y'igihugu y'amatora idushire ku mpamvu z'u Rwanda none tuzaziramburire abanyarwanda nk'ibizingo n'abazingiye ariko icyo gihe nzabizingurura mbibaramburire yego mu gihe cyo kwiyamamaza yego bwana warafinda wakomeje kuvuga ko hari modoka zigendera ku minara niwe ari ku mashanyarazi ku mapironi za kebokazi yego yego wakomeje kuvuga ko izo modoka zihari wazitumije ese igihe wawe wemereye kwamamazwa igihe waba wangiye kwamamazwa kandidatire yawe iteshwa gaciro ntiwiyamamaze izo modoka kuko wazitumije zizakomeza zize cyangwa ahubwo uzahita uzisubiza inyuma zizagiye zongera kwiyamamariza kandi byumvikana uzaba wariyamamaze yaragaragaze imigabo n'imigambi bye ibyo azakorera abanyarwanda azabakorera ibye nanjye ninjya kuyobora nzakora ibyanjye nurutse abantu ubwo nubanga izo modoka watumije zahita uzihagarika siyo mpamvu nababwiye nibamumbu siye no guhomba bazahomba bahombe banahombane bityo rero nkaboneraho umwanya mbabwira ntibamumba abanyarwanda imbere mu gihugu no ku isi yose birumvikana urutse abantu nurutse abantu yego wavuze ko udakeneye repubulika aho gushaka kugarura ingoma ya cyami kubera iki ntabwo ari njye ntabwo ari njye icyo kibazo ni cy'undi muturage neke yakiriye mu bakandida yakiriye njye icyo ntabwo ari cyane njye ndi umusaza w'umudemokurati umudemokurate rero muri repubulika na demokarasi barimo hakoresha ibintu umwami iryavuze rigataha muri rubanda kandi iryavuze rikabitegeko kandi njye muri demokarasi umudemokurate ngendera kuri constitution itegeko nshinga ritagorofanyije ryanditse kandi ry'umwami ntiriba ryanditse kuko irye riba mu kanwa yego kandi ryanje rigomba kuba ryanditse urumva icyo si cyanjye ahubwo wabaza ikindi kibazo wa munyamakuru mwiza we okay murakoze cyane wowe n'umugore wawe mwavuze ko muzatanga amafaranga birumvikana amafaranga arafite icyo kintu nanone birumvikana bakunzi banjye hirya no hino nibo biyangaza icyo kintu nkimara kurahira ngo buri muntu udafite amafaranga bazajya bamuha amafaranga abantu bose banshigikiye nibo bafite izo nshingano iyo ntabwo iri muri za mpamvu 200 zanjye ahubwo n'abafana banjye biyangaje icyo kintu
Yego. Yego. Hari ukuntu ukunda kuvuga ngo politiki yawe itogotera mu rutrigongo. Yego. Ushatse kuvuga iki? Iyo mvuga politiki yanjye n'icyanga cy'iyo politiki itogotera mu rutrigongo rwanjye igahumekera mu bworo bw'ikirenge. Kwa ari politiki yatingatinga yagitingatinga ni ukuvuga ni politiki nziza y'intogoteramo mba numva nayibaruka nkayishyira kuri tere ikagirira abanyarwanda umumaro nk'urugero kubaka ushobora kuba ufite isambu ariko uri umukene. Yego. Aho kugira ngo leta kwimure ni ukuvuga izana amafaranga n'abashoramari b'imbere mu gihugu n'abo mu mahanga bakazamuraho igorofa ndende none ziringaniye n'ubutaka zikabizawe muturage ufite igipapuro cy'uwo mutungo w'ubutaka iziri muri kave n'izigeretse hejuru zikaba iza leta n'abo bafatanya bikorwa bayo bityo rero abaturage bakabana na leta nta watera leta nyuze kuri uwo muturage nta watera uwo muturage kandi leta ihari. Ubwo urumva twese twaba twiyumva ko turi abenegihugu cya kimwe kandi leta tukayiyumvamo ko ari yacu bya bikorwa remezo biza kuri leta bikagusanga wa muturage we niyo mpamvu tuvuga politiki yacu dutogoteramo ni muri ubwo buryo kubera impamvu nziza nyinshi 200 nzarambura ngiye mu kwiyamamaza nuno namara kwiyamamaza iyo politiki togotera mu rutirigongo tugafatanya n'abanyamakuru n'abaturage nuno tukayikurayo tukayishyira kuri tere ukareba u Rwanda rugahita ruba paradise. Yego. Yego. Hanyuma barafinda hakomeje kuvugwaho amagambo menshi yavuga ngo waburwaburwaye mu mutwe. Barabesha bariya ni bamukiye babavuga ibyo kuko iryo jambo ntiryavuye muri headquarters ry'abaruda ntibyavuye mu baruda kazi ntibyavuye kuri first lady w'umukongwe kazi w'umuruda kazi ntibyavuye kuri njye wenda ngo ntabaza baze bajye kumvura cyangwa kumvuza ngo bimeze nabi ntabwo byavuye ku bana banjye ngo nibo bahuruze ngo batanze impuruza ntibyavuye mu baruda n'abaruda kazi ahubwo ibyo bintu byavuye mu bamuke babanjye ngo barafinda bavuze ko ufite ubushobozi bwo kuzakora presidency 5 yego imwe iri Kigali ukayihagumisha izindi ukazishyira mu ntara ukoreye itandukanye yego zikaba zose mu mbumbe 5 yego kuki wahisemo kuzakora ibyo bintu icyo kibazo ni kiza cyane impamvu nahisemo gukora ibyo bintu no decentralization nkakuraho centralization iyi hari ni centralization abaturage baviriya bose mu ntara zose mu turere 30 n'imirenge 416 baza ibwami mu rugwiro kwaka service muri iyo presidency kandi icyo ni decentralization ni ukuvuga service ntizegerezwe abaturage zo muri presidency nge ndazi rero nzibegereze mu ntara zose no mu turere twose nicyo nise decentralization kwegereza abaturage imiyoborere myiza na serivisi za leta n'izabikorera gutyo hafi aho nono perezida ukuriye ishaka rimwe rya politike mukeba wa FPL akayobora nk'umunara y'amajyepfo FPL nayo ikayobora mu ntara y'amajyaruguru irindi shaka rikayobora intara y'iburasirazuba irindi shaka rikayobora intara y'iburengerazuba nono irindi nk'umuruda mukuru muri make mpuzamiryango umuruda mukuru nkayobora intara yo presidency yo mu murwa hagati bityo rero abo ba perezida bose urumva baharaniraga kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu sibyo bwa bwenge n'ubumenyi n'ubunararibonye n'ubushobozi bakajya batanga serivisi nk'abakuru b'ibihugu mugiye na gisohotse igihugu nagiye mu bubanyi n'amahanga n'ubundi bagasigara bayobora igihugu neza batanga serivisi mu baturage umva ntari umuyobozi mwiza w'igifuto ufite politiki nziza itikora hose iyo niyo perezidansi ujya wumva nziza abaruda twazanye kwegereza abaturage hafi yabo yego ariko ubundi abaruda bamaze igihe kingana n'ikimukoro mukoze neza cyane abakuruda twidekaraye ku mugaragaro ku itariki 14 z'ukwa 7 2015 ubwo twabuzaga iyi leta ya FPL inkotanyi kudahindura ingingo y'ijana n'imwe ikunde ihindure ingingo zindi 20 zarengeraga abaturage ntibabimenye ubwo nibwo twayigaragaje ku mugaragaro ariko ruda yanjye nari nyifite kuva kera niyo mpamvu nababwiraga politike
yanjye yantugoteragamo ibirumvikana nari narayize nshaka kuzahera kuri gakondo ntunganya gakondo iwacu Rwanda mbashirireho imiyoborere myiza n'ubuyobozi bwiza bushingiye ku mpamvu nziza nyinshi 200 zo za Ruda noneho nzayagurire mu rwego rwa Afrika no ku rwego rw'isi bityo rero urumva rero Ruda niyo muri rimwe kandi politike yanjye narayivukanye intogoteramo nta kibazo nta mungenge ni muri urwo rwego rero yego yego barafinda karame kangahe kangahe inshuro nyinshi yego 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 hanyuma uratubwira uri umukuru w'abaruda yego ufite sekretari ukagira nabandi bantu bakungirije birumvikana mfite mfite high council y'abaruda kuva hejuru kugenda bamanuka hayirake yabo odarainesi no kuvuga yatuvuze odarainesi ni gahunda guhera hejuru kugera hasi kandi twese tunganya uburenganzira usibye mu gufata icyemezo cya nyuma ni gibaha ijambo rya nyuma nkafata igikwiye gufata igikwiye yego hanyuma murafinda kugira ngo ubone imikono y'abantu bangana kuriya yego na abantu benshi cyane ni benshi cyane ntabwo byakuvunye cyane biravuna na ukabira n'ibyuya mu mano kandi ukabira ibyuya n'umunyu wa gikukuru ugaturumbuka kandi taranahuriye nimba umuntu yarahuririye mu bishimbo batetse by'ibigugu kugira ngo byose bishe vuba iyo myunyu nayo isohorokamo n'urukweto rukarinda ruramushakurenga rukarinda ruhengama ukagura urushasha kubera urwa mbere watangiranye usinyisha rwahengamye rugashirira rugashira kubera ingendo wakoze we manuka mu baturage usinyisha kandi hari abandi badasinyisha kandi mwese mugatakanda tirugasanga n'abataramanutse muri rubanda gusinyisha nibo bakiriwe uwabize ibiyo ya mano ntibanamwakiriye neza yego barafinda bazengurutse bazengurutse uturere 30 twose ugenda usinyisha eh usibye n'uturere 30 n'imirenge 416 igize u Rwanda n'abaturage bambera bahamya ba Yehova bakubihamiriza hose narahageze na Gicumbi ugezeyo wababwira ikimenyetso nagendaga nsiga inyuma n'abamfotoraga n'abakamfata n'utu video twaho ngaho abaturage bafite amafoto ya buri mudugudu na buri kagari murenge na buri karere n'intara urumva ibyo byo bizatangira kunyanyagirika mu turere twose n'utu video bamfataga twifotoranyaga amafoto ibyo byose bizaba ibyemezo bizahinyuza ibyavuzwe bitari byo yego yego barafinda nabonye indirimbo yagukorewe iyo ndirimbo urayizi nshasha yego iririmbite imezite ufite agapera kayo cyangwa urayifitaho ngo barafinda arihariye cyangwa imezite bavuga ngo barafinda arihariye sinumva yizi se ahubwo nakubonye muno muri video oya ntabwo ari ukuvuga bayinkoreye ni ukuvuga njye nababwiye na nigishije abana kugira ngo mbigishe impano ndebe abafite impano n'abadafite impano abafite amahirwe n'abanyabyago bose mbafashe mu ntara y'amajyaruguru amajyepfo iburasirazuba n'iburengerazuba uturere twose 30 nigisha abana gukora amafilimu nigisha abana gukora indirimbo za audio nigisha abana gukora amakiripe indirimbo z'amashusho urumva ibyo byose twarabikoze amaudio 400 indirimbo 400 n'amakiripe 400 indirimbo z'amashusho iyo rero niyo twasohoye kugira tubereke mufano w'ibikorwa twakoze twetu giye kuzifashisha mu kwiyamamaza 2017 barampumba turabizigama ubwo rwo nirwo twasohoye ku mugaragaro ariko izindi zirahari tujye kuzisohora ubu 2024 mu kwiyamamaza kwacu dutegereza icyemezo ntakuka muri komisi y'amatora idutangaze none ku mugaragaro urebe ibihangano uko bipfofonyuka yo nabahanzi nigishize batahanzweho hari icyo mbesha ntibinezeze nabwo ndubyemera ibyo biranejeje rero mu gihugu niyo mpamvu ubona bankunda bakavuga papa demokarasi nziza kandi yihuse umuruda mukuru utikoraho yego barafinda yubona ibitangazamakuru byose bigutunga mikoro ari byinshi cyane yego wiyumvute
ukoze neza cyane ni icyizere bamfitiye kandi nanjye mbafitiye iyo ntakibagirira ntabwo babantunga mikoro nabo yo batakingirira ntabwo babantunga mikoro ni ukuvuga abanyamakuru n'abarimu mpuzamahanga ntibagira umupaka kandi abarimu bakunda umuntu w'umuhanga niyo yaba umuswa bamutunga mikoro bakamubaza ibibazo bakamukorera ubugororangingo nawe akiga kuko kwiga ni ukwigana urumva rero abanyamakuru bantunga mikoro bifite ishingiro kuko ndi isomero ry'ibitabo ry'abakiri bato n'abakuze bose utabirengagije yego yego murafinda kuri gahunda yawe ubu ngubu nuramuka ubonye kuri kandidatire yawe watanze itemewe uyu mwaka wa 2024 nubwo nyine no mu no muzasotse mbere ubigaragara kutariho ubu ngubu nabwo nyine kuri finale bigaragaye kutemewe uzafite ze ngamba icyo kibazo wenda nagisubiza zasohotse ntariho ariko ubu haracyari kare ahubwo ubu turacyari mu cyo bita round table negotiation yego muri diplomacy muri politique byose birashoboka abagiye ku rutonde ushaka kubona bamwe batagaragayeho yego kimwe nkuko abataragaragayeho wababona ku rutonde basohotse ku rutonde rwa Burundi kimwe nanone cya gatatu ushobora gusanga bose ko batanze kandidatire basohotseho bose none tukamanuka ikibuga cya politiki abaturage bakaba aribo bisifurira none bagatoranya utsindira igihugu akaba perezida nyaperezida yego yego barafinda imirimo waba warakoze mu gihe cyashize n'ubu ugikora iguha icyizere cy'uko ushobora kuba wayobora igihugu bikagenda neza ni iyihe birumvikana nje nazengurutse isi nakoze byinshi ntibibarika biba bimeze nk'amazi amazi arabarika oya ni uncountable nawe imirimo wakoze wayibara kuva mu bwana kugeza ubu nayo iri mu bitabarika utiriwe wigora mu gutekereza cyane byimbitse yego nuko uvuga twakoze byinshi twiyongeza ibindi turacyakora byinshi turacyiyongeza byinshi ako ntimugatinye ndi umusaza ukuri ndaze nababwiye harugura ndi isomero ry'ibitabo ry'abakiri bato n'abakuze mwarimu mpuzamahanga mpuzamakungu birumvikana rero nk'umunyapolitike mwiza w'amahoro umuyobozi nyamuyobozi international ring leader umuyobozi mpuzamahanga mpuzamakungu makungu kizigenza bityo rero ndaje mwese mbakorera umuti hanyuma muzavuga wow uyu yari umuyobozi nyamuyobozi ntiyari umutegetsi kuko ntiyategekaga ibidashoboka ahubwo ayobora ibishoboka kandi bishobokeye bose abantu bakaba abashobotse karame uganira cyane mu nyine muri muri diskuru zawe yego akunda kugaragaramo utuntu two gusetsa yego nyine amagambo wumva nyine kasekeje harimo nandi magambo nyine wumva ko ari amagambo ya smako ntakuvunye ni smako na amagambo rukuruzi ubwo se wakwiyamamaza urakaza abantu buruwarakara yagenda ntiyagutega amatwi urumva niyo mfite amagambo ya rukuruzi yakurura ubu niwe munyapolitiki mwiza ufite politiki igifute nababwiye yego igifuta umushongi nyawo politike nya politike nyayo abaturage babuze igaragaye muri iki kinyejana n'iki kinyagihumbi rwose itikoraho yego komeza ukibaze hariya nanjye nari nagutuye muri uvuga ariko wenda wari utaragaragaza neza icyo washaka kuvuga bigatuma hari benshi bagufata nk'umukomediye oya icyo kitse ahubwo muri ruda iyo bamwumvise nk'uwutera comment baramuzigama utagira n'abushora batazakora ikosa ibyo ubwabyo bigize icyaha kuko twahagurutse muri politike ntitwahagurutse muri ibyo nimba uwo bimushimishe muri ubwo buryo abigumane muri we yego abanyarwanda bababajwe no gusorera ubutaka gakondo kanani yabo icyo cyaduhagurukize tubakurireho imisoro ku butaka no kumaze tubakurireho imisoro bisanzure igihugu cyaribohoye kuki babagira abapangayi kuri gakondo ya ubutaka babusoresheje bate abo rero bavuga ibyo barakinisha umuriro mu nzu z'ibyatsi ku mpeshyi yego iyo jambo kumva rikomeye bajye bavuga ibiberekeyeho naho ibitwerekeyeho bajye bavuga ko turi abanyapolitike beza b'amahoro
tufite impamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda n'ibihumbi 200 kuri Afrika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi. Ibyo birahagije. Ibiri hanze y'ibyo bazaba bakora ibigize icyaha. Hari igihe atahanwa kano kanya ku myaka afite, ariko kera hariho hazabaho bakazamubaza kuki yakererezaga revolution azana ibyo ngibyo bitari biri muri agenda zacu. Tubaye tubaburiye. Murakoze cyane. Murakoze cyane namwe kambaha ikiganza cy'amahoro. Abo banibeshaho bose ubabwire barikeraho kwibesha. Nge ndi umusaza w'ukuri naze buhoro buhoro nk'uruhara, ariko ubu naze gukomera byaze gukomera huko. Yego. Abamanika gatoki bazakamanike bambaza ku numero yanjye agasaraba 257783426262. Banibarize nibakaje bagira ibyo babwira rubanda. Ikindi babaze n'umunyamakuru nomero yabayayishizeho iyawe ntibayize barayize. Baje batera comment bakubaza icyo batumva ubasobanuye kuko wageze kuri tere bo ntibahageze kandi warahabagereye rero bakubaze. Nibatakubaza nange banibarize bwite nje uri kuri tere tubaho ubusobanuro bwimbitse. Yego barafinda dusoza ikiganiro. Yego ndagushimiye cyane. Yego Imana ikomeze ikurinde iguhe umugisha ikomeze kugenda imbere ndetse ibyo ukora umunsi ku wundi ijye ibyishimiro. Yewe ukoze neza kunsabira umugisha. Nongereho umugisha utagabanyije tuzawusangire nawe tuwusangize abanyarwanda n'abaturiye akarere k'ibiyaga bigari na Afurika no ku isi yose. Amahoro masamasa nk'umunyapolitiki mwiza w'amahoro kizigenza amahoro amahoro samahane tuzabane neza twese. Yego murakoze cyane wamfura we. Murakoze cyane imfura ingana na se. Yego yego. Yego yego. Imana ihumugisha. Yego.